mujya mwumva abantu biyahuye kubera impundu bite nuko umuhungu yamuhemukiye umva ku gahinda kaba kamuteye no kwiyahura. Shira video kuri urwo rubuga rwa YouTube cyane ko yatangiyemo kurira kuri TikTok mo ni ira account ya TikTok yago niyo ikoreshaga uyu musore niwe ayikreye hanyuma yagabona n'ibintu bizima amufatira amareels akagenda ashyiraho no kuri Instagram avuga ati ake wagikore na video zanjye kazishya kuri YouTube byibwira twakoze bakabyitinga cyangwa se bakabyitinga ukabishyiraho niho hantu yaboneye access kuri iyi account. Nyuma yo kuyibona rero nibwo yagize gutya avuga ati none yago bamaze gukurana aramwirukana nk'umukozi bibaho ari umugabo wa muntu utari gukora neza akakwirukana ariko ranibaza ukuntu yabashije gukora utari gukora neza niba ushinzwe gushyiraho ibiganiro ntabwo ujya kubishaka sibyo kubyo hanyuma kubakomeje kutubaza kuri ibi bijyanye na n'uwitwa Ali Ndangwa umwe mu basore bagarutswe mu minsi yashize bitewe na Sagari hari cyangwa se inkuru ziri hari mu bijyanye n'imyidagaduro uyu nguyu akaba ari umusore urimo kuvuga cyane bitewe nuko yari akurikiranyweho icyaha cyo kwiba YouTube channel ya uwitwa Yago Pondat cyangwa se Yago TV show. Ni Yago TV show kuko Yago Pondat ni channel ku ruhande icyaha imiziki kusungu yara twahiye Yago TV show ni shene yatangiye mu myaka mike ishize imaze kugira mu 2600 tujye bayikurikira cyangwa se ba subscribers bakoze abone kuri YouTube bayikurikira umunsi ku munsi n'ibiganiro bijyaho ariko uyu musore yagize gutya arayitwara ndetse na ubwe yemera icyaha yari yakoze cyo kwitiza ikintu cy'abantu cyangwa yari yakibye icyaha ku nyito yanditseho ni ukwihesha ni ukwinjira mu makuru ya mudasobwa cyangwa se gushaka kwinjira gusubujura niko ntago handitseho ubujura kuri ku nyito y'icyaha yaburanye ko hari atujya mu rukiko ntago ariko hari ariko ubujura ubundi kwinjira mu makuru ya mudasobwa uburyo cyaha cyo kwiba bisaba ari kukijya mu nkiko akwitegwa n'icyo wibye yego biterwa n'inyito yacyo ariko kiracyaje gifite inyito yo kwinjira mu makuru ya mudasobwa cyane ko cyagikoreshejwe cyagikuriye koranabuhanga cyber crime niko byitwa so uyu nguyu rero mu kanya gato kashize nibwo yagize gutya ashyira hanze uyu musore yari ahanishijwe igihano cy'imyaka ibiri isubikiye muri umwe tukabigarutseho mu minsi yashize mu cyumweru cyashize hanyuma aza kurekurwa arataha yago nawe nyuma yo kumukobwa na kuyu musore arekuwe aza gukora ikiganiro avuga ko yamu haye imbabazi aya mavuga ko uyu musore yarafashe iyo YouTube ahinduramo ibintu byinshi bitandukanye mu musore yanahindura izina aza gushyiraho na konti ye ayikura hashyiraho iye aho yayandikishijeho hashyiraho n'umugore we nawe mu magambo nyine yago yavuze buri icyo kiganiro ubundi akomeza n'ibindi byajya bisakara cyane hanyuma uyu musore nawe yaje kugaruka ku mbuga nkoranyambaga avuga ko buriya ngo yago ngo yabeshye ubwo kuri ni ukuherera kandi yaremeye icyaha mu rukiko nohereza urumva umusore ukuri guhari ni kumwe Lucky Promoter arakurikiye isohora radare umusore yabona ashaka kubajagaraza nta kindi uwo Ali Ndangwa none si kuri agiye gutanga ni ukwekeke navuga nyine operasiyo y'ukuntu yibyishe n'iyabandi keretse hari nk'umuntu uri kumubaza none se wakurikiye ikiganiro uri mvugisha kubasha kuvuga ukuri nyine urumva ari buvuge ukwiye kuri gide arimo aravuga agiye kuvuga ukuri ku bintu byose kandi yemera icyaha ko yayitwaye bera n'imbabazi bigira naho ubushinjacyaha bumuha imbabazi bwo nayo birumvikana bamuhanisha igihano cy'imyaka ibisubikiye muri umwe ararekurwa ubu ngo ari mu rugo hagereye mu rugo rero avuga ati mwarabishwe nabaye icyamamare ngomba kuvuga ariko agomba no guprofita abantu bakamenya ko mpari umuhungu waraprofise ababyuririyeho abagiye kuri na video yashyize kuri Instagram barayibona abadukurikije kuri YouTube bari buyibone hanyuma baravuga ati ibintu yababwiye nagari ibyo yarababeshye ahubwo ukuri ndi buze kukwabwira kuri sheni yanjye ya YouTube akantu ka sheni yanjye ya YouTube niko katumye mvuga ati none se iyo sheni yawe yishemo gutika cyanagezeho kigezeho cyageze no ha bamaze no kugishyira rero neke sinafite umuntu umubaza naze hano tumubaza ari ukuvuga gutya byo kuvugisha biragoye cyane ko umuntu ari viringa ukuri ariko ketse ari umuntu uri kugucalenjinga nibwo ushaka kumenya ngo ukuri nuko naho ubundi iyo umuntu ari kwivugisha avuga ibyo ashaka avuga ibyo biri muri ibyo bisetinze nyine kuko nyine rero ngo yakagombye kuba afite nk'umuntu uri ahangaha ngaho nari bibonetse ubwo naryo tubikoreshe mu kanya muri radari ubundi yari kuba adufasha ahubwo rirahari hano rirahari ryanyure marishyizemo rimereze ryari Ndangwa mwereke akantu hano akantu nkora imanure ubundi banyarwanda baryumve tukomeze twumve ibyiwe ikindi ni uko mbonye ngo yishyuze yago ngo miliyoni 1,500,000 iki ukuye kugira ngo amusubize cyane
Yimusize sitariye. Oya. Ndakwishye kintu cyundi. Oya, nyine rya yifashe. Kuko urumva atwari ino cano yarakeneye ko yago amwishyura. Twabivuza twabigarutse ko yari umukozi we amushira video kuri rubuga rwa YouTube cyane ko yatangiye amukorera kuri TikTok mo ni account ya TikTok yago niwe yikoreshaga umuntu niwe yikreye hanyuma yagabona ni ibintu bizima amufatira amareels akagenda ashyiraho no kuri Instagram avuga ati ake wagikore na video zanjye kazi cyane kuri YouTube byibwira twakoze bakabyitsinga cyangwa se bakabyitsinga bakabishyiraho niho hantu yaboneye access kuri iyi account nyuma yo kuyibona rero nibwo yagize gutya avuga ati none yago bamaze gukurana aramwirukana nk'umukozi bibaho ari umuntu utari gukora neza akakwirukana ariko ranibaza ukuntu yabashije gukora utari gukora neza niba ushinzwe gukina ibiganiro ntabwo ujya kubishaka sibyo ku byo bavuga byavuze cyangwa se ahubwo kizi niba uranze kubishyiraho kandi ntabwo yabyanga nicyo kintu kizwi gukina ibiganiro cyangwa se amafaranga akaba yanabuze akabwirukana so arabwirukana umusore aravuga ati ya ntabwo mbyemera ageze mu rugo ubuhungu wabiziba aravuga ati nanjye rero reka nkwemeze cyano nyitware umuhungu arayitwaye bibuze gutyo ibuze iza kuva kuri urwo rubuga iza kuva kuri rubuga rwa YouTube irabura hanyuma ibuze mu minsi mikirongi iragaruka igarutse igaruka iriho andi mazina atari aya Go TV show hariho Mr. Giveaway umwari bangara uhinda yego bivuyeho umuhungu aravuga ati bigenze bite urumva yahise naniya nimukana aratuye burasiho yarakiri arimuka nyine asa n'uvuye aha aho yabaga kugira bataza no kwa musanga uko nyine izo process zose n'icyo gihe cyose cyari gihari yuko nibwo yishuzaga yagamubwira ati ntutamaya naya ntabwo bikunda ko ubona cano ya rugarurwa cano ya yako nawe rero niba aravuze ati ahubwo ndakubonye yiyambaza ribu yishije yago miliyoni imwe n'igice ibikorwa byose yamukoreye birimo lyrics zose yago yamwirukanye inshuro ebyiri nta n'ijana hello guys amazina yanjye ya 18 kanama yasubije cyane tariki ya 19 kanama ariko igihari ayayishuzaga yago abantu banzi kuri ku izina no se n'amafaranga akiti niba tayafite yari lyrics yamwandikiraga niba tayafite bafite ikibazo iyo yagombaga kumwishyuza cyangwa se nakajya kumurega kugira ngo avuge ngo agiye gutwara cano nibwo buryo bwiza bwari gukorwamo cyangwa se ariko niba afite amasezerano byari kuba byiza iyo agira ayerekana ntekereza ko nta yaba hari hano mukora nk'ubushuti ntabwo ibintu bintu yazwi muri social media akenshi burya benshi bafitanye amasezerano n'uwo ngo niba ukoze akantu akabona ni keza ku buryo amwandikira lyrics nta amasezerano afitanye urumva ako kazi ko gukora ibintu nk'iyo ngiyo nta masezerano mufitanye ntabwo nawe uri kubara sinzi indi mibare waba ufite no sibiganiro yagiranye ibyo ntabwo yabyiye ariko ntabwo yigeze amusaba kumwishyura nubwo mwagiranye ibiganiro ngiye kuvuga ngo ibiganiro bagiranye kuri izo mbuga zindi baganira ati ndakwandikira indirimbo tinyandikira ya ndirimbo iyo ngiye nshobora kuyifashisha nyine nk'akazi yakoze atishyuriwe ariko ashobora kugakora ntashyiremo ko agomba kwishyurwa ndeba audio yabonetse yashyize ndimo kuyitunganya ndebe ko iza abantu bakaza kuyumva bumve ibyo arimo kuvuga n'uburyo yayigize yayikoresheje cyangwa se icyatumye asaba ayo mafaranga yose n'icyatumye atwara iyi cano yayago gusa igihe hari nyine nuko yari yamwirukanye niyo mpamvu nyine yamagaruka kuri ibingibi byose yarimo avugaho hanyuma abadukurikiye nabo baje kubasha kubyumva cyangwa se bumve icyo abivuga cyane ko n'ikiganiro gisohotse none ahangaha gusa isibo yari yatangiye of course okay ndumva amajwi asa naho yabonetse noneho abantu dukurikiye kuri iki bibanze babyumveho gato ubundi tugaruke mu kanya tugaruke kuri iyi gahunda cyangwa se uyu ari ndangwa ukurikiranywe cyangwa se ukurikiranywaho icyaha cyo kwihehesha cadu ya YouTube ya Go TV show tugaruke mu kanya gato cyane gusa nyine yagora cyano yaragarutse yago nari marayikoresha dore ko muzi gushyira ibigaruro byinshi bigiye bitandukanye harimo n'ibiri kurebwa cyane bitandukanye n'ibindi yajyaga ashyiraho mu gihe mu minsi mike ishize niho nafatiye imyanzuro ikakaye n'ibyemezo bikakaye kandi buriya njyewe meze nk'inzovu sinjya nibagirwa umuntu wangiriye nabi cyangwa se wangiriye neza sishobora kumwibagirwa ntiyashaka ashire n'imyaka ibihumbi sishobora kukwibagirwa kandi sishobora kubireka ngo bigende gutyo
muri iyo minsi rero niho nafatiye muri iyo minsi namaze muri ako gahinda niho nafatiye icyemezo ndavuga ati no muhungu arambabaje mu buzima reba reka mugereraniza ako gahinda reba n'abantu bakundana wenda tuvuge nk'umuhungu agahemukira umukobwa uwo mukobwa yamukundaga pe n'umutima we wose mujya mwumva abantu biyahuye kubera inkundo bite nuko umuhungu yamuhemukiye wumva ko gahinda kaba kamuteye no kwiyahura ibaze kuba ukunda umuntu akagutenguha ma nyine akakudeviya bya hatari urumva nyine ako gahinda iyo feelings urayumva nanjye niko nari meze kuba imana imigana aramukundaga mufana numva akorana nawe ari ibintu by'agaciro akangura ibyo bintu numvishe nyine meze nk'aho wagira ngo ibya isi yagira arangiye nyine birarangiye tu ako gahinda nakamazemo nk'iminsi nk'itatu niho nafatiye n'icyemezo kuko twigeze gukoranaho nari mfite password na email byiwe aho niho natangiye gutekereza nabi niho natangiye gutekereza umutima mubi niho nagiriye umutima mubi kandi mu by'ukuri nza bwa mbere nari pure nari mfite pure soul nta mutima mubi nari mfite ariko aho ngaho niho byatangiye kubyangira umutima mubi abantu nibo bahindura abandi nangwa umuntu wese aba yaravutse ari mubi agamije hari igihe abiterwa n'abantu cyangwa se akabiterwa n'isi cyangwa n'ubuzima abayemo ariko njyewe uwo mutima nagize wo gutangira guhemuka nawutewe nawe niwe wanteye uwo mutima mubyumve neza I'm telling the truth I'm not lying hano nta binyuma bihari n'ibyo muri kumva ibindi muri kumva ni ibinyuma nabyo ndaje mbivugeho so ntikunyuramo mu rugendo nyine kugira ngo tujye kwisanga muri biriya byose birangiye hashize igihe haciyemo nk'ukwezi abaranyandikiye kuri watsapu ati bite ni bwiza ati ufite akazi nta kazi mfite ntabwo none ko ari umuntu ngo ushaka kuguha akazi yabicishije ku wundi muntu ngo ko ari umuntu ushaka kuguha akazi ngo wagashobora ndavuga ati byaterwa n'ibyari wowe ari ibyo bishoboye agakora ngo niba nabishoboye ati ntako kwedidinga no gufirima no kwa porode ahubwo ati byo urabizi ko ari akazi kanjye akunda agashoboye cyane sawa ejo saa yine uzaba ungezeho mu rugo ndagenda iwe turicara turabanza turaganira njyewe nari nzi yuko ari umuntu agiye kumuza nawe w'akazi kumbe niwe washaka kungarura mu kazi kandi wibuke ko njyewe narafashe icyemezo nakubwiye ko njyewe meze n'inzovu iyo umenukiye niyo wakora iki ntabwo bijya bimva mu mutwe iyo umenukiye ntibishobora kumva mu mutwe kandi sinshobora no guheza sinjya meze aganiza arambwiye ati rero buriya naje kwicara ndatekereza mbona ibintu nakoze nanga aribyo mukameramani twakoranaga yagize izi mpamvu ziwe ku giti cyava mu kazi rero ndagira ngo twongere dukorane ariko kuri terms and condition bikiriki sishaka ko amakosa wakoze uzongera kuyasubiramo namwe atari bwo pena nakoze ikosa nanasabye imbabazi mbwira ko nazongera kubikora ni uko wazi ufatirana ukanyirukana icyo gihe twumvikana noneho n'umushahara azajya amemba yari buzajye amemba iby'itanu n'ibiki ibuka twakora n'ibicyumweru
bakoranye n'icyumweru baramagaritse kandi ati nawe uri kubibona ngo yuko akazi katari kugenda neza amwe ati nanjye ni kubibona kandi koko niko byari bimeze arambwira ati nazanye undi mujene ugiye kugusimbura ndamubwira ati naribe nimba ari kubibona ntaribe ariko njye numvaga njye nari cyo binambwiye kwa kumana njye buriya iyo nazinu sinzi iyo niyo naba nkukunda gupfa kuba nyine numva hari ukuntu umutima wanjye wakuvuyeho shamba numva wapi kabisa numvaga no kuba numwe ku kazi nari cyo bimbwiye gusa wibuke plan nari mfite nawe wavuze ati nawe ibintu wakoze bizagugarukira icyo gihe rero muri iyo minsi ansubiza ku kazi nari mfite akamashini mu rugo gatoya niko nahise nshyiramo channel ya TV show urabizi ko iyo uri kuroginga in muri YouTube bibanza bamuhereza notification kuri telefone akabanza akabikonfaminga ako kantu kabayeho nshyira mu mashini nyigumanamo igihe kigera arambagarika tumaje gukora n'icyumweru nyifite mu mashini mara ikindi cyumweru ndi gutekereza icyo gukora narayikoraho ndi gutekereza icyo gukora aho niho nafatiye icyemezo cyo kuvuga ati tipe yarambabaje nanjye reka nze mubabaze niho nafatiye icyemezo niho nakoreye biriya byose mwabonye niba amafoto nyita Mr. Giveaway gusa iyo navuga ati ayo wanze kuma ngiye kuyishyura ndetse nanayakube niyo mpamvu nari mfite target yuko YouTube igomba kunyishyura munakuyemo bank account yiwe nshyiramo iyanjye ibintu byose ndabihindura byose ndabihindura bw'amahirwe kubw'imana basenga bamfashe amafaranga ntarayakira bamfashe ku itariki 10/8 nanubwo ababizi bishabugamba bafashe ku itariki 17 ni 10/8 bari butangire kwishyura kuri 21 Imana basenga ariko nanjye ndashima Imana ko ariko byagenze wenda byashoboraga kuba ko ayo mafaranga nyakira bikaba byarayabaye ibindi bindi nanjye nshima Imana ko ariko byagenze nafashwe bitaragera kure nanjye ndabishima ko wenda hari ibintu byari mbisi yes ndafatwa ku itariki 18 njyanwa kuri REB ku munsi wa mbere umuntu uwo ari we wese uri mu cyaha ntabwo ahita yemera icyaha ako kanya ndabanza ndabihakana ndetse ndabihakana bukeye bwaho nibwo noneho ntabwo yaje ahari ntabwo ndabyemera kandi mu by'ukuri nta muntu wankoresheje njyewe narabyikoresheje inkuru yose mwayumvishije n'icyabindeye nta muntu utwite mu majwi meza y'abanyamakuru b'inzobere tugufasha gutangira no kurangiza umunsi neza kuri Isibo FM. Isibo FM. Thank you.
Okay, maze kumwumva yitwa Arindangwa numaze kumva kuri 98.7 maze kumwumva ko dukurikiye kuri YouTube Sportive and Radio Official numaze kubikurikirana byose umvise icyo abivugaho n'icyabimuteye icyamuteye na grade cyayimuteye cyayimuteye ku gahunda yose yagenze nicyo yasabaga yago yatumye atwara iyo YouTube channel numaze ko n'ibyo birimo kuvugwa cyane muri iyi minsi nade bigarusaho cyane mwabyumvise mu maze kubikurikira urumva ko byose abivuzeho nacyo na kimwe ahishe bya bindi byavuzwe ngo yagurira cyetse ko abantu baba baramutumye bitewe nuko avuga ko ngafite abatamwifuriza ibyiza muri iyi industry ariko avuze ko yaya nta wundi munayo mutumye ari wabyikoreye umvisho ko yatwaye iyo YouTube channel uzi ko ngo yishije mu machine yindi itandukanye yakoreshaga mu kazi kuburyo rategeye tariki ya 21 ngo batanga amafaranga niyo mpamvu yari yahinduye account ya yagomba guca amafaranga ibikurizwaho okay. Hari kindi gisigaye cyose mba mu byumvise uko byagenze uko byagenze none afite amasiko yo kumenya ati umusore wundi asanzwe yiba siyago yaba yaramuhemukiye ku buryo byagiraho umuntu ukora nagutwara account yawe nk'iyingiye cyane ko hari nyine nicyo kintu gitunze yago nibyo akora nta kindi kintu kiri hanze ahangaha akora nagari umucuruzi w'ibirayi so uri kuba yabura account nk'iyo ngiyo cyane ko nawe yarategereje ko ayo mafaranga ari buze y'ukwezi gukurikiyeho akaba atarahise yabona aruva ko nawe bari mu gihombo ariko amavuzo ko byagenze noneho yagize n'amahirwe bamufata iyo atarayakira yafashwe 17 ubwo aburaga iminsi 5 kugira ngo yabikuze yamwishyuzaga miliyoni imwe n'300,000 kugira ngo ngamusubize cyane yagaravuga ati ntago nayaguha hari birahari igomba gukurikirana uyu muntu rero niyo mpamvu yagwiyambaje ribu kuko none subize cyane ntago ajya muri ribu Peter yibuze ariko ntago ajya muri ribu oya aracyashakisha cyane ariko nabonye ari kuvuga ngo ngagiye kuna kujya muri ribu kubera iki nyuma yuko yagwa mufashije yarose tse kujya muri ribu akagira ariko urumva yagoye yagiye muri ribu kuko yarafite ibimenyetso yarafite umuntu byibuze niba ari kumwishyuza amafaranga avuga ati umuntu kwinjiza amafaranga ya cano byanze bikunze ari mu gihugu ari mu Rwanda byanze bikunze we urumva ko byagiroshye cyane ko yarafite umuntu usanzwe umwaprodingira kandi umuntu umwaprodingiraga yarafite umuntu akeka yarafite wakeka byari byoroshye kumenya ngo ninde usanzwe winjira muri account yanjye ufite uburyo wakoroherezamo ibimenyetso kuri ribu kuko ribu ijya nyitegura kubaza ngo hari umuntu ukeka iyo umuvuze rero baramuhamagara bakaba bamutaye muri yombi iyo bari gukora iperereza buriya baguhamagaye mu cyumba wowe n'umugenzacyaha muri babiri hari uburyo bakubazamo ugatitira ugahita ubona ko kuko wakoze igihe utagikoze nyine urataha ariko ufite umuntu ukeka urumva yasanzwe amukoresha cyane yiwe bamukorera iperereza arayihinduriye iyo kuri iperereza bagasanga niwe wayitwaye ubundi nyine bagakomeza so urumva ko yagorera afite impamvu zo kujya muri ribu abantu babyibazaga ati gute yagiye muri ribu seke cyano anavuga ngo ni plank avuga bati ngo ni plank yapanze bano kibazo umuntu apanga plank nari bumvye nibisho kandi bati hari uwantu wamutumye baramutumye Soma ko arimo ibintu byinshi bimutuma ntago hari urumva ko yamwishyuzaga amafaranga iyo yari amurimo kurumva ko ari akazi yaramwirukanye kandi urumva ni umuntu bakoranaga wenda yagiye mwirukanye atanamwishyuye ibyo bishobora kukura akazi gikurikirana none ntago n'umusore agomba kuvuga ngo aratwara cyane azibikuriza amafaranga kuko ntago arayise wayakoreye ahubwo nawe yari kugana mu nkiko yari kujya mu nkiko akamwishyuza nta contract afite urumva ntago nta masezerano yari afite oro agreement muri ribu zirakora mu genza cyane umutabira zirakora cyatuzo kuri WhatsApp niba afite ahantu banikenaga mwishyuza ko ngatwenda buretse nibyo nakubwiraga nyine niba yarafite ayo masezerano yerekana ko bagiranye akazi niba ari kumwandikira indirimbo cyangwa se gushyira ibyo bigano kuko niba yarabikoraga ibyo ariko byifashisha akajya kuvuga ati uyu muhungu akanagenda akerekana ko afite access kuri ku mbuga nkoranyambaga yaba YouTube yaba social media yaba TikTok yanze kunyishyura arimo yanyirukanye kandi arimo andimo amafaranga yameza ngaya agaprocessinga ikirego agashaka kumenya amategeko yishyura 500,000 cyangwa se ntanamwishyura ahubwo hari n'igihe mugirana amasezerano akakuburanira none watsinda ukamuhemba amafaranga washakaga nabyo byari gushoboka cyane no kugira ngo uvuge ngo urafata cano uyitware noneho nujya kwitwara uhindure ma password uhindure konti utegeze ngo ukwezi ni gushira buranzi nzihemba usimvaga byashoboka ko keretse yayitwara ariko nayo bikoze bwari uburakari nta mpamvu mbi yabaratumye bikora ngamije kumuhemukira bwari uburakari niba kuko ako kirajya yigaruje
ije kugira ngo abantu babone ko ihari n'abantu bayirebe ayo kudufuranga nyine twaboneka none baratanga ikirego cyo kutishyurwa biragenda gutara kwikira hiye oya yasubira mu nyika ahubwo yazisubiramo nabyemere gutanga ikirego cyose umuntu akino ubutabera atanga ikirego ari byemera ahame hamwe nabira arabisimbutse ibyo ngivyo azubira mu nyika none nahama hamwe isubiye amafaranga azava he ashaka ibidakora Ahebero rwaje. Aje kibinda bakora ko yarameze nk'umuntu wihaniye hari. Yarameze umuntu kandi nago byemewe na mategeko. Kuruva rero kandi hari ya icyaki muhamwe bashaka bari kumanisha iyo myaka kayifungwe. Eh abo kumvikana gati. Ariko uruka bayo kumvikana. Ubushinja cyano. Iyo batabishaka rero iyo batabishaka bari kubari kumvikana nawe. Bikora byo birashoboka. None urumva imwe na 500 ari buyihombe burundu bikarangira. None bigende bite? Yaje kurega. Yatanga ikirego. Oya naje kurya ibirayi. Imwe na 500 ni menshi cyane. Naje kurya ibirayi. Ukatunze umuryango akeneye. Yajya mu nyiko ashobora no kurenga iyo ngayo. Nicyo kibazo. Na uwo yana kwiburanira afite imenyetso naga ngo bisaba umucamanza. Ya nyine. Ufite imenyetso by'ibanze uri wanya. Yagose na imenyetso afite. Byiki Bibindi nyine bimwe yamushinje Katwumva iki kimwe basanga rero vaje nizakurikiraho Yego kameze neza muri bizi Umve nimba kudahemba umukozi wa Kafite operation nyinshi buri bizi Azagira icyabivuga Wowe wese azamugaruka Nago bora kubivuga Nago bora kubivuga Agomba kubivuga kugira ngo Katukeneye kumenya nyine cyatumye umusore akora ikintu nk'iki ngiki kitari gishimishije kitanashimishije benshi ariko yagira no yamuhemba bazi kwera muhemba bazi nuko aziko nyine ba atamubaniye nabi ariko avuga ko ntazo yahawe ngo iki uze kumva ikigano cyose kirangize n'ibyo byose birimo n'ibyo byose yabivuga bibirimo ntazo yahawe aka video kagufi ya post inza ateguza abantu n'ikigano cyose cyose yakoze kiri ku channel yiwe uze kumva byose birimo ibyo bazera zihawe atazihabwa abafunze uraza kumva ikigano cyizagarukana indi version nge nakimushye cyose none se kumva avuga ko ntambabaze yahawe none se kuko ntazo yahawe hago namenya ngo none se nyine uri kubivuga uri kuri wowe ko bikurikiye sibyo ukurikiye ki case yawe no mu rukiko ruhari yego ni vrai soir ikurikiye nibyo yago yavuze nyuma ya rukiko ari yemeye cyaha ari yemeye cyako hanyuma ubushinja cyabwumvikana na ari bagirana n'amasezerano ahabwa kiriya gihano yo guhabwa imbabazi no se ubushinja cyabwa ari ruhagarara ndese yango yakagate bishaka ari kuvuga ati nago umuntu cyako mumubabarira mumuhane mumwumvishe Ufungo nuko mwa imbabazi yarazimuha. Uya arabihaka. Ahubwo noze imbabazi shaka ni ziye zindi. Uzivaje ni sikurikira ukuntu biteye. Uze kumva ikiganiro cyose none umve ahantu aravuga ariko mu bushinja cyaje yataza kuba yarababariwe ntabwo ari gutaha. Nyine iryo mubwira no sizindi imbabazi akeneye n'izindi nizi no kumwishyura. Niko kuba imbabazi. Irimama cenge gusa nyine nubwo ari ibintu byabayeho ariko nabo ubwabo bangana kuri 1500 ntugiye kurega ukavuga ngo ugiye kwitwa gutwara umutungo we hanyuma uvuyemo rabo bari uhawe igihe ntoki imyaka bisutse muri umwe urangije bati ntambazi naha urumva ririmo polemike cyane irimo amacenga menshi n'ibintu byari ni kimwe yego ibintu byarabaye ariko ikindi kintu gihari ni kuba arimo kubikoresha mu bindi bintu na ubwabo bibakorera nka ari ikiganya akazi yes birumvikana n'abantu bari mu ruganda kumuntu acuruza ibyo afite niba akoze ikiganiro kikaribwa n'abantu bangahe nawe mbona abakurikirana ibiganiro yagamaze gukora bigira muri bitatu bari hejuru cyane y'ibiganiro bingenda bimyaga ugafite umu host ah mu na hosting bararuta bareba indirimbo ze cyangwa indirimbo iki kwa kuzi indirimbo birabareba nubwo arafite abo yayituye ariko ibiganiro byo bimubirirwa cyane kandi ubona kare mu bantu bari kuri trend muri iyi mizi agomba rero agomba kubyaza umusaruro agomba no kugaragaza vaje nerekana nko kuri izo mbabazi zarabaye cyangwa zitarabaye yazabaye uko biragaragara niba n'uwo mwenda wa 1500 aravuga ari byo cyangwa atari byo ahubwo se yago nyina agomba kwiyari ingazi yaramwishyuraga cyangwa ntiyamwishyuraga ibyo byo kuri kenga mitwe kugenda saka byo gomba kurikiraho gusa nyine ni episode je bavuga muri mukeneye kumenya ko byagenze kuri iyi case ya ngaba bombi ubwo nuko bimeze niba ari kitekezo bifiteho twandikiye kuri WhatsApp kuri 0788823493 twumve ibitekerezo byanyu mu kumva version ya ari no kumva iya yago umvise uko byagenze ubwo nawe niwe aramufashe nk'umujura cyangwa se nk'umuntu utarungana mwiza umvise cyabi muteye kandi birashoboka ko umushobora kurakara akaba yakora amakosa nayo atari ya yandi nyine yateguye mututse ku mutima so ari nyine ubu ngubu ari mu rugo yatashye ubakore no gutaje naho yatanye kuri ibiganiro mu kanya gato murazi mubone nk'umusesenguzi ahubwo nyuma y'ikiganiro nk'iki content azashyiraho izi nago zabura none se bashize ikiganiro nk'iki yakeneye kwiyoshara nawe agiye gukora yego ariko cyamwinjuriza sibyo kabakaza
yari mu YouTube yarafashaga ku posting ibyo biganiro ashobora gukuraho nibindi rero cyangwa se agashaka kubimukorera naho kine kubibyaza undi musaruro nko kuyagari kubibyaza umusaruro ejo turebe igikurikiraho ubwo nuko byari bibeze niba ari hafi nawe ndagenda mwakira niba ari ibitekerezo mwatanze kuri iyi nkubiri cyangwa se kuri iyi nkuru nabyo tugenda tubisoma cyane ubwo tugenda tubigarukaho hanyuma abantu ba Big Energy tubazuze cyane ba Big Energy n'abanyarwanda bayo benshi cyane.